Amen. Ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho, imenya ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko iyintungisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abinzanira, mwahora umunezero, umunezero n'umubabaro byose abinzanira, mwamahoro amba hafi ndetse buri munsi, kandi angerera ubuntu bunkwiye, ajya anyikorerera imitwaro, niwe Data kandi niwe Mana, nguko uko ajya antunga buri munsi, ajya andamira muri ibyo byose, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye buri munsi, buri munsi azajya ampa imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Mana yanjye komeza ujye umfasha, gutaramire neza icyo umbwira, mpore nizeye ijambo wambwiye, sinkabure ku mbaraga zawe, no mu bikomeye biriho ubu, undamburira amaboko yawe, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana, umpa imbaraga ku buntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyana. Haleluya. Yesu nashimwe ngo ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba merewe. Haleluya. Nta mpamvu yo kugira ngo twibaze uko ejo tuzaba tumeze. Hoya, kuramuka kwawe nta yandi mahirwe Imana yaguhaye yo kurama kwawe. Haleluya. Wicumuzwa n'ibibazo ufite. Oya, hari umunsi umwe uzacya wisange nta kibazo na kimwe ugifite. Data yabikemuye, nawe uri amahoro. Erega kubaho neza ntawe bitabera, nubwo uri mu bigeragezo bikugoye, ariko nawe Imana yagutabara igasibanganya amateka mabi y'ubuzima bubi uri gucamo uyu munsi wa none. Haleluya. Nta mpamvu yo kwifuza, ushobora kwifuza ibya mwene so, nyamara umugisha Imana yaguteguriye uruta uwa wa wundi uri kwifuza aka kanya umugisha we. Hoya, umuntu uwo ari we wese, nagira ngo nkubwire wowe uri kunyumva, umuntu wese Data amufiteho umugambi mwiza kandi si mubi. Data uyu munsi wa none yaguteturura, uyu munsi wa none Data yahindura ibyawe, abantu bahindura amagambo. Data uyu munsi yahindura iwawe, aba bandi bumvaga ko bidashoboka batangira ba bandi bakuvuze, ba bandi batumye unamuka ukava mu byizerwa kuko bakuvuze amagambo mabi. Reka nkubwire, abo ni nabo bahindura amagambo, bakamanuka bagafata ya yandi mabi bavuze, barangiza bakagenda bavuga ngo Data Imana iratabara, Yatabaye wa muntu twabonaga ko bitashoboka. Nshuti yanjye, ibyo wumvaga ko bitashoboka, dufite ubishobora ari we Data wo mu ijuru. Dufite ubishobora ari we waremye isi akarema ijuru. Reka nkubwire, ahawe Imana ifite ukuntu ijya yerekana abantu, ariko ikagira n'ukuntu igira byinshi cyane ihisha abantu. Kuko uyu munsi wa none Imana yahishurira abantu ibyawe bizakubaho ahazaza hawe. Nshuti yanjye, ntiwabaho. Iby'ibanga Imana irabihisha, ubutunzi bwawe Imana irabuhisha, ahubwo bukazatungura abantu. Haleluya! Reka Imana izaba ari ibibatungura, ariko wigenda ubivuga. Haleluya! Yesu nashimwe. Nshuti yanjye, uyu munsi wa none Imana yagutunguza igitangaza, nawe ugaseruka. Uyu munsi wa none bwashya, nawe Imana yakoze imirimo. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Erega wararurira wa mubyeyi we, wararurira wa mukobwa we, wararurira wa mupapa we, ariko mu gitondo impundu zikavuga, kuko Uwiteka yaserutse. Haleluya! Erega Data hari impamvu yemera ko duca mu bikomeye. Haleluya! Ntabwo umunyeshuri ajya ku ishuri azi ko atagiye kwiga. Oya, umunyeshuri ajya kwiga ndetse agahera muri garidiyene, akava muri garidiyene akajya mu wa kabiri, akava mu wa kabiri akajya mu wa gatatu, akiga akarangiza pirimeri, agakomeza akajya segonderi, agakomeza akiga na iniverisite, akiga n'ayandi n'ayandi akayiga, akavamo ahawe impamyabumenyi. Yamara guhabwa impamyabumenyi nibwo abona n'akazi. No mu mashuri y'Imana rero ntabwo uhita ubisingira, no mu Mana habamo kugira ngo wige, ugifate n'igihe cyo gutegereza, wicogozwa n'amashuri uri gucamo y'ibigeragezo. Hoya, nta cyoroshye nshuti yanjye, nta cyoroshye. Ariko nagira ngo nkutangarize ngo aho wumva ko unaniriwe niho Imana yawe iziye, aho wumvaga ko wari ubuze ibyiringiro niho Imana yawe iziye. Haleluya! Kandi iraserutse ku bwawe. Humura, humura, wowe uri kunyumva, urugo rurakunaniye, abana wabyaye barakunaniye, yewe n'umugabo arakunaniye, yewe wa mugabo nawe umugore arakunaniye. Ariko reka nkubwire, humura, hirya y'ibyo hari imbaraga z'Imana zibasha guhindura ikibi wabonaga ko kitari kuba kiza, Data akagifata akagihinduramo ikintu cyiza. Haleluya! Iyo Satani itera abantu mu ngo ikababuza amahoro, hari imbaraga z'Imana zishobora gufata iyo Satani zikayinaniza, zikayirukana muri urwo rugo rukagira amahoro. Haleluya, haleluya! Nshuti bene Data rero, mbifurije ihumure, mbifurije kugendererwa n'Imana, mbifurije guhindurirwa amateka, mbifurije kugirana ubusabane n'Imana. Haleluya! Mugire amahoro n'ibyishimo. Ndabakunda. Shalom, shalom.